Yesu ashimwe bene data. Amen. Uyu ni wa mwanya mwiza dukunda nyine tugezemo, umwanya w'ijambo ry'Imana. Ni umwanya tumaze gusobanukirwa neza ko ari ingenzi, kandi ijambo ry'Imana riradufasha, ijambo ry'Imana riratuyobora, ijambo ry'Imana ritwungura ubwenge. Niyo mpamvu rero uyu mwanya tuwukunda, niyo mpamvu uyu mwanya tuwuha agaciro. Uyu mwanya turawubaha, turawubaha kuko ijambo ry'Imana rirakomeye, kandi ijambo ry'Imana rifite imbaraga. Iri ni ijambo rifite imbaraga, ni ijambo rirema, ni ijambo riyobora. Harimo ukuri, harimo ukuri kose. Ijambo ry'Imana rituyobora mu kuri kose. Imana ishimwe rero ko tugejeje muri uyu mwanya. Nk'uko mubizi, ijambo ry'Imana rigomba kuba muri twe ribwiriye, ari nayo mpamvu dukunda kurisoma, tugasoma rwose ku buryo burambuye, kugira ngo twumve mu by'ukuri icyo Imana iba ishaka kutubwira. Mbere yo kwinjira muri Bibiliya rero, kugira ngo dusome ku ijambo ry'Imana nahawe uyu munsi, reka tubanze dusenge Imana. Mana, turagushima kuko umwanya mwiza ukikijemo. Uyu ni umwanya ukomeye, umwanya wo kumva ijambo ryawe. Mana, duciye bugufi mu mitima ngo ijambo ryawe rikore, ijambo ryawe rigire ibyo rihindura, ijambo ryawe rigire ibyo ritwungura, ijambo ryawe riduteze indi ntambwe tuve mu bwiza tujya mu bundi, ijambo ryawe ritwungura ubwenge mu gihe nk'iki, kugira ngo tubashe kubaho ubuzima Mana watugeneye. Urakoze rero, nciye bugufi kuba igikoresho cyawe Mana, ntaba ari njye, kuko izina ryawe rishyirwe hejuru, ngaho ijambo ryawe Mwami ribwire muri twe, kandi ni ukuri twumve, kandi igeretseho twumvire dukoreshe ijambo ryawe rivuga. Urakoze rero, ngaho icyubahiro cyose kibi cyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana. Ni umubwiriza ibice bitatu. Umubwiriza ibice bitatu, turahera ku murongo wa mbere, tugeze ku murongo wa 22. Tugiye gusoma icyo gice cya gatatu cy'umubwiriza. Bene data, dutega amatwi kugira ngo twumve. Umubwiriza ni igitabo cyanditswe na Salomo. Salomo ni umuhungu wa Dawidi, ni nawe wamusimbuye ku ngoma. Salomo yanditse amateka mu bwami bw'Imana. Salomo yabaye umwami w'Abayisiraheli, kandi aba umwami ukomeye. Yakoze iby'ubutwari, yakoze iby'imbaraga. Salomo ni umuntu tuzi kandi twigiraho byinshi. Salomo yimye ingoma akiri muto. Akiri muto ariko yari yaramaze kubona byose, kuko urumva yigiye kuri se, urumva ibyo byose yaranamukundaga, kuba yari we yeguriye ubwami, kandi yari afite n'abandi bahungu nuko yaranamukundaga. Salomo rero yigiye kuri se, yigiye kuri se, amenya ukuntu se yubashye Imana, amenya ukuntu se yagiraga ishyaka ry'Imana, areba ukuntu se yayoboraga abyigiraho. Noneho yimye ingoma, abona ibintu se yakoze birakomeye, kandi abona ubwoko bw'Abayisiraheli uburyo kubuyobora bitoroshye, abona n'ukuntu ari mutoya. Yigira inama nziza yo gusaba Imana ubwenge. Icyo niyo kintu kizwi kuri Salomo cyane, ukuntu yasabye Imana ubwenge, kandi Imana ikanyurwa, ikanyurwa n'umutima we wo guca bugufi no gusaba ubwenge. Imana iranyurwa iravuga ati, usabye neza, usabye neza, usabye ikintu gikomeye, kandi kubera ko usabye neza ndaguha n'ibyo utasabye. Bene data, twige gusaba neza, kuko iyo usabye neza Imana iguha ibirenze ibyo wasabye. Yasabye ubwenge bwo kuyobora ubwoko bw'Imana, asaba ubwenge bwo guca imanza zitabera aho hantu, asaba Imana ubwenge bwo kugira ngo ayobore umukumbi w'Imana. Imana iranyurwa, Imana iguha ubwenge.
Salomo yari umunyabwenge. Salomo yari umunyabwenge. Yarazi kugenzura buri kimwe cyose. Yarazi gutekereza. Yafataga umwanya wo gukoresha bwa bwenge Imana yamuhaye. Bene data, mujye mufata umwanya mukoresha ubwenge Imana yabahaye, mutekereze. Mutekereze. Ufata umwanya wo gutekereza. Cyane cyane ari gutekereza ku ijambo ry'Imana. Utekereze ku cyo Imana ishaka. Ukore meditation. Salomo yajyaga atekereza cyane. Ubwenge Imana yamuhaye ntabwo yabupfushije ubusa. Yabukoresheje neza. Yandika ibitabo. Arandika, asobanura ibintu, avuga uko yagiye abona ibintu, avuga uko abona ibintu. Aha tugiye gusoma rero mu mubwiriza igice cya gatatu, umutwe wabo haranditse ngo Imana igenera ikintu cyose igihe cyacyo. Uyu ni Salomo wabyanditse, umunyabwenge yaritegereje asanga ikintu n'igihe cyacyo. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Imana igenera ikintu cyose igihe cyacyo. Ikintu cyose kigenerwa igihe cyacyo. N'icyagambiriwe munsi y'ijuru cyose gifite umwanya wacyo. Hariho igihe cyo kuvuka n'igihe cyo gupfa. Igihe cyo gutera n'igihe cyo kurandura ibikuri. Igihe cyo kwica n'igihe cyo gukiza. Igihe cyo gusenya n'igihe cyo kubaka. Igihe cyo kurira n'igihe cyo guseka. Igihe cyo kuboroga n'igihe cyo kubyina. Igihe cyo kujugunya amabuye n'igihe cyo kuyarunda. Igihe cyo guhoberana n'igihe cyo kwirinda guhoberana. Igihe cyo gushaka n'igihe cyo kuzimiza. Igihe cyo kwimana n'igihe cyo gutanga. Igihe cyo gutabura n'igihe cyo kudoda. Igihe cyo guceceka n'igihe cyo kuvuga. Igihe cyo gukunda n'igihe cyo kwanga. Igihe cy'intambara n'igihe cy'amahoro. Ibyo umuntu akora yirushya bimumarira iki? Nabonye umuruho Imana yahaye abantu ngo barushwe nawo. Ikintu cyose yakiremye ari cyiza mu gihe cyacyo. Kandi yashyize ibitekerezo by'igihe cy'iteka mu mitima yabo. Uburyo umuntu atabasha gusesengura imirimo Imana yakoze uhereye mbere na mbere ukageza ku iherezo. Nzi yuko ari nta cyiza kiriho kibarutira kunezerwa no gukora neza igihe bakiriho cyose. Kandi ko umuntu wese akwiriye kurya no kunywa no kunezezwa n'ibyiza by'imirimo ye yose, kuko nabyo ari ubuntu bw'Imana. Nzi yuko icyo Imana ikora cyose kizahoraho iteka ryose. Ntibishoboka kucyongeraho cyangwa kukigabanyaho. Kandi Imana yakiremeye kugira ngo abantu bayubahe. Ikiriho cyahozeho na kera kandi kizabaho cyahozeho uhereye kera, kandi Imana yongera kugarura ibyakuweho. Maze kandi nabonye munsi y'ijuru, aho kubona imanza zitabera habaye ibyaha, ahahoze ibyo gukiranuka ibyaha niho byasubiye. Niko kwibwira mu mutima wanjye nti Imana izacira urubanza abakiranutsi n'abanyabyaha, kuko aho ariho hazaba igihe cy'ikintu cyose n'umurimo wose. Nibwiye mu mutima nti bimera bityo kubw'abantu kugira ngo Imana ibagerageze, kandi ngo bimenyeho yuko bo ubwabo bameze inyamaswa. Kuko ikiba ku bantu ari nacyo kiba no ku nyamaswa. Ikibaho ni kimwe, nk'uko bapfa niko zipfa. Ni ukuri byose bihumeka kumwe,
umuntu ntacyo arusha inyamaswa kuko byose ari ubusa byose bijya hamwe byose byavuye mu mukungugu kandi byose bizawusubiramo ninde uzi yuko umwuka w'umuntu uzamuka ukajya hejuru kandi akamenya yuko uw'inyamaswa umanuka ukajya mu butaka nicyo gituma mbona yuko nta kirenze ibi umuntu kunezezwa n'imirimo ye ibyo nibyo mugabane we ninde wamugarura ngo arebe ibizaba mu nyuma ze twakire ijambo ry'imana aya ni amagambo akomeye yanditswe na Salomo aravuga ati ikintu cyose imana yakigeneye igihe cyacyo aya ni amagambo nayo ari mu bwenge kubera ko yaritegereje mu bantu areba imibereho y'abantu areba ubuzima abantu babamo nawe areba ubuzima yagiye yanyuzemo yanyuze mu buzima Salomo yanyuze mu buzima buhambaye yanyuze mu bintu byose bibaho Salomo yarigejeje bishoboka ariko aza kugenzura mu bwenge bwe mu bwenge Imana yamuhaye asanga Imana yaragiye igenera ikintu cyose igihe cyacyo aya magambo nayakunze ni amagambo akomeye uyatekereje neza usanga ari amagambo ari mu bwenge hari naho nageze ukumva nawe birasa nkaho bikurenze ukumva imana twiringira ahambaye ni imana ihambaye igenera ikintu cyacyo igihe cyacyo Salomo rero arabireba arabigenzura arangije arabyandika Salomo ndamukunda cyane kuko yanditse ibintu byinshi ubwenge imana yamuhaye ntabwo yamwihereranye ahubwo yamusangijeho Salomo yanditse imigani igitabo cy'imigani igitabo cy'ubwenge cyane harimo inama nziza harimo inama nyinshi inama zerekana ko kumenya ubwenge kugira ubwenge ari ikintu gikomeye cyane ndabifuriza ubwenge buva ku mana imana yacu ishimwe ubwenge ni ngombwa ubwenge buva ku mana ni bwiza bya mbere buraboneye ntabwo buramanira ku butoni nta n'ubwo bwifuza ikibi ku bandi ubwenge buva ku mana buraboneye imana ishimwe Salomo rero afite ubwenge buva ku mana ubwenge yahawe n'imana arangije arabukoresha agira ibyo aduhishurira akoresheje bwa bwenge yandika imigani migani arayandika agira abantu ubwenge agira abana ubwenge agira abakuze ubwenge agira ababyeyi ubwenge abagira inama agira abapapa inama agira urubyiruko inama ibintu byinshi abivugaho njya nkunda gusoma igitabo cy'imigani cyane harimo ibintu by'ubwenge harimo ibintu bikomeye ndagushishikariza gusoma igitabo cy'imigani imigani ya Salomo harimo ubwenge cyane hanyuma nyuma y'imigani rero yandika iki ngiki cy'umubwiriza kirimo ubwenge nacyo kuko Salomo naramukunze cyane ubwenge bwe yabuduhishuriyeho mu bushishozi bwe mu kugenzura kwe mu gutekereza kwe mu kureba ibintu mu kubyigaho akandika akatumenera ibanga aha rero icyo ashatse kutubwira kuri uyu munsi ni uko ikintu cyose imana yakigeneye igihe cyacyo aha bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga ngo ntabwo tugomba gutungurwa imana idufashe cyane ntabwo tugomba gutungurwa n'ibihe ducamo kubera ko imana yageneye ikintu cyose igihe cyacyo ibintu bikomeye cyane aravuga ngo ikintu cyose kigenerwa igihe cyacyo nikigambiriwe munsi y'ijuru cyose gifite umwanya wacyo hariho igihe cyo kuvuka n'igihe cyo gupfa umuntu umwe yaravuze ati burya umwana ujya kuvuka ntamutangira nk'igihe cyageze n'umwana avuka aravuka
nashaka gukire mu modoka, nashaka gukire mu nzira bajya kwa muganga, nashaka gukire mu nzu, nashaka gukire kwa muganga, ariko igihe kigeze umwana aravuka ntawe bitangira ikindi igihe cyo gupfa iyo cyageze iminsi yawe yageze ntawe gutangira Imana idufashe cyane ni ukuvuga ngo umuntu afite igihe agomba kumara Salomo nuko yabigenzi yarabibonye mwibuke ko hari mu isezerano rya kera mwibuke ko Yesu atari yaza ngo nawe agire ibindi ahishura kuko nyuma yuko Salomo yandika ibi hari ibyo Yesu nawe noneho yahishuye aha rero hari mu isezerano rya kera aravuga ati hari igihe cyo kuvuka hari n'igihe cyo gupfa ni ukuvuga ngo uwavutse wese agomba gupfa nuko Salomo yabigenzi yarabibona aravuga ngo hari igihe cyo gutera n'igihe cyo kurandura ibikuri ibi byose yabigenzuraga aha ntangaje hari igihe cyo kwica n'igihe cyo gukiza aha ngaho wabyibaza se byari igihe cyo kwica hakaba n'igihe cyo gukiza ariko yarabyanditse igihe cyo gusenya igihe cyo kubaka igihe cyo kurira igihe cyo guseka ibyo ni ibintu twumva igihe cyo kuboroga n'igihe cyo kubyina nigeze kubivugaho mu minsi yashize nanone mu ijambo ry'imana nk'uko ndavuga nti ubuzima tubayeho ni hasi hejuru hari igihe umuntu aba ari mu mahoro ari mu byishimo ari mu birori ariko hari undi uri mu marira nuko byubatse noneho ndavuga nti tugomba kubahana niba umuntu ari mu bibazo tumwubahe niba ngombwa tumufashe niba umuntu ari mu munezero nawe tumwubahe ni igihe cye twe kumugirira ishyari twe kumurwanya ni igihe cye nuko byubatse urumva amubwiriza yarabibonye ari nayo mpamvu twagombaga kubana amahoro sinange abantu kubera ko ndi mu bihe bibi cyangwa se sinishyire hejuru kubera ko ndi mu bihe byiza kubera ko ikintu cyose gifite igihe cyacyo Imana idusobanurire ni ukuvuga ngo nugera mu bihe byiza ntuzirate baririmbyi barabiririmbye nugera mu bihe byiza ujye uzirikana iriya ndirimbo ndayikunda cyane iri mu mwuka ugera mu migisha ukagira mu byiza uzibuka ko inyuma hari abababaye iriya ndirimbo iri mu mwuka cyane nanone nugera mu bihe bigoye ukagera ku munsi mubi maze iminsi ikurikirana abakozi b'imana bari kuvuga gukizwa umunsi mubi njye nkunda gukurikirana ijambo ry'imana cyane nkunda gukurikirana abakozi b'imana abakozi b'imana bavuze ku munsi mubi abatu umunsi mubi ntawe wahungira umunsi mubi ntawe wahungira umunsi mubi ntukangwa bakomeye ntukangwa bize ntukangwa basenga umunsi mubi waje nugera ku munsi mubi rero ntuzagira abantu mwikoma cyangwa se ngo wumve wanze abantu umunsi mubi waje Imana idufashe aya magambo ari mu bwenge nayatekerejeho cyane nsanga tugomba kubana n'abantu bose amahoro ukamenya kubana n'abari mu bihe bibi ukamenya kubana n'abari mu bihe byiza kubera ko buri wese bimugeraho niba uri mu bihe bibi mwene data wicika intege bihe byiza bizaza niba uri mu bihe byiza ni byiza nyine nezerwa ishimi ariko uteganye ko n'ibihe bibi bishobora gushyika kubera ko nuko bimeze hari igihe cyo kurira hari n'igihe cyo guseka hari igihe ngo cyo kuboroga noneho babikabirije hari igihe cyo kuboroga noneho akabona igihe cyo kubyina ubwo rero n'ababyina ntabwo twabaveba ntuzacire n'abantu imanza ngo bari kubyina
ngo bari kubyina ngo bari kwishima kase bari ngo ngo baranezerwa kwe kandi bazi ko abandi bababaye ni gihe cyabo ntabwo twabyindura ijambo ry'Imana riratwereka ko tugomba kubana n'abantu bose amahoro kubera ko ibihe birahinduka umenya kubana n'abababaye kugira ngo nawe ugere muri cya gihe uzabona bakuri impande nicyo bishatse kuvuga menya kubana n'abababaye menya kubana n'abari mu bibazo menya kubana n'abafite ingorane kubera ko nawe nibishyika uzabona ababana nawe uzabona bakuri impande Imana itwigisha kandi Imana idusobanurire kandi noneho menya kubana n'abishimye ubane n'abafite ibirori ubane n'abafite iminezero kubera ko nawe ugenda igikika wa munezero ukawugera ngo uzabona bakuba impande amen iki jambo ry'Imana ridusaba kubana n'abantu bose amahoro umuntu muri situation arimo ukamenya kubana nawe Imana idufashe cyane ngo igihe cyo kujugunya amabuye n'igihe cyo kuyarunda umugabo yarazi gucukumbura cyane igihe cyo guhoberana n'igihe cyo kwirinda guhoberana aho nimagera ndavuga kubera ko nta kiriho kitabayeho byabivuze igihe cyo guhoberana n'igihe cyo kwirinda guhoberana bene data ibi byanditswe kera amabwiriza yabyanditse kera ubwenge Imana yamuhaye abona ko hari igihe cyo guhoberana n'igihe cyo kwirinda guhoberana none uko bimeze ubu rero ntuze ivovote ngo batubujije kuramukanya batubujije kwegerana bari kudushyiraho amabwiriza akakaye n'igihe cyabyo n'igihe cyo kudahoberana Imana igusobanurire jambo ry'Imana sigira ngo hari icyo ryasize ubundi ijambo ry'Imana ririmo ibintu byose byose kuko iri jambo ryo kwa ngo igihe cyo guhoberana n'igihe cyo kwirinda guhoberana buri wese arimo kumva icyo bishatse kuvuga buri wese arabizi Imana itugirire neza ni ukuvuga ngo n'iki cyorezo cya covid cyateye isi mu by'ukuri ijambo ry'Imana urabona ko naryo ritanga amabwiriza utazava ngo babigirijeho nkana we ya ntabwo ari ukwibigirizaho nkana aho bikomeye mwirinde mwirinde mu buryo bwose bushoboka kandi icyorezo kizavaho hasubireho ibihe byiza byo guhoberana ntabwo ari uko bizahora ijambo ry'Imana ndabivuga igihe cyo kwirinda guhoberana noneho n'igihe cyo guhoberana bene data muhumure tuzongera duhoberane izina rya Yesu Imana yacu ishimwe Imana itugirire neza igihe cyo gushaka n'igihe cyo kuzimiza Imana idufashe igihe cyo kwimana n'igihe cyo gutanga sebuya hari igihe cyo kwimana hakaba n'igihe cyo gutanga Imana idufashe mwene data nubona umuntu hari icyo akwimye jya wihangana hari igihe cyo gutanga hari igihe cyo kwimana kandi Imana itakinguye ngo abantu baguhe ntuzabarenganye burya hari igihe cyo gutanga hari n'igihe cyo kwimana Imana idufashe igihe cyo gutabura n'igihe cyo kudoda aha birashekeje igihe cyo gutabura igihe cyo kudoda nkunda kudoda cyane nkunda gutabura ibintu no kudoda ibindi ubwo ni ukuvuga ngo hariho igihe cyo gutabura hakaba n'igihe cyo kudoda ariko uyu mubwiriza aratangaje umuntu wamenye ko hariho n'igihe cyo gutabura hakaba n'igihe cyo kudoda arahambaye igihe cyo guceceka n'igihe cyo kuvuga nubona umuntu yacecetse ajya umuha amahoro ari mu gihe cyo guceceka hanyuma umuntu navuga bimwubahirije hageze mu gihe cyo kuvuga byose salomo yarabibonye
igihe cyo gukunda n'igihe cyo kwanga mana yanjye ese burya igihe cyo kwanga ariko Salomo yarabibonye mwene data nubona wanzwe ujye wihangana ijambo ry'Imana dore rirabitubwiye hari igihe cyo gukunda hari igihe cyo kwanga ese ugira ngo umuntu amenye ibi bintu akabimenya neza akabitekerezaho hari ikibazo yagira abantu bakwanga ukavuga uti bo burya hari igihe cyo gukunda hari igihe cyo kwanga niba igihe gifite abantu bakanyanga reka ntuzi buriya hari igihe bazankunda kandi hari igihe bishyika koko abantu bakugira bakagukunda bakakugarukira ijambo ry'Imana ntabwo bazatugarukira Imana idufashe kandi Imana idusobanurire hari igihe cyo kwanga n'igihe cyo gukunda kabona abantu barakwanze nta mpamvu igihe kirageze ubundi ukabona abantu baragukunze bose abantu baragukunze we barakuvuga neza barakwifuriza imigisha baragushaka bari kuguha ibintu igihe cyageze cyabyo Imana idusobanurire igihe cy'intambara n'igihe cy'amahoro nta kindi twabikoraho igihe cy'intambara n'igihe cy'amahoro ariko ibi byose urabona ko hari ibyiza hari n'ibibi mu byiza nyine birumvikana dushima imana ariko mu bibi dukora ikizi turasenga intambara iyo zaje turasenga iyo abanzi baguhagurukiye nyine igihe cyo kwanga cyageze turasenga iyo kurira kwaje kuboroga nta mbyino ntacyo turasenga iyo turi kubyina tugira gute turashima nk'uko bimeze mu byiza turashima ijambo ry'Imana rivuga ngo no mu bibi dushime mu bibi nabwo turashima ariko tugasenga cyane cyane tugasenga Imana idusobanurire nuko arandika rero ikintu n'igihe cyacyo ikintu n'igihe cyacyo ijambo ry'Imana riratwigisha kandi rikadusobanurira tukaba mu mana hari ibintu dusobanukiwe tukaba mu mana tubikunze tukaba mu mana dufite inzara n'inyota by'ijambo ry'Imana kugira ngo dukomeze twunguke byinshi nibyo Salomo yanditse mu gitabo cy'imigani ubwenge kumenya gushakashaka kumenya ye ugahora ushaka kumenya arandika ku murongo wa cyenda ngo ibyo umuntu akora yirushya bimumarira iki ngo nabonye umuruho Imana yahaye abantu ngo barushwe nawo ngo ikintu cyose cyaremwe ari cyiza mu gihe cyacyo kandi cyashyize ibitekerezo by'igihe by'iteka mu mitima yabo uburyo umuntu atabasha gusesengura imirimo Imana yakoze uhereye mbere na mbere ukageza ku iherezo reka mbabwire tujye twemera ko Imana iturenzeho Imana iturenzeho ni Imana ifite ububasha ni Imana izi byose ni Imana ikora byose bimwe ntitunasobanukirwe gusa tujye tumenya ko igihe ni cyacyo Imana ngo ibyo yakoze byose ibyo yaremye byose ni byiza mu gihe cyabyo ni byiza nane hari abantu bakwiye gusesengura cyane bagasesengura ibyo Imana ikora bagataka nta n'impamvu yo kugira ngo dusesengure buri kimwe cyose Imana ikora Imana ikora uko ishaka mu gishaka icyo dusabwa ni ukuyubaha icyo dusabwa ni ukuyikunda dusabwa kuyikorera gukora ubushake bwayo ariko ni Imana ikora uko ishaka ni Imana yihagije igena ibihe hakabaho igihe cy'intambara hakabaho n'igihe cy'amahoro Imana ikwiye gusobanukirwa turushaho kuyitinya ibi ngibi bije kugira ngo turushaho gutinya Imana no kuyikunda tumenye ngo niyigena byose abantu bareke kwitotomba abantu bareke gusubira nabo abantu bareke imivurungano Imana igena uko ishaka igihe ni cyacyo bene data tubane n'abantu bose amahoro tubane n'abari mu bihe byiza tubane n'abari mu bihe bibi nuko bimeze
aho twabihungira ntabwo uzahora udamara igihe cyose oya hari igihe imana yuza amakanwa nta nubwo uzahora urira oya ntabwo ari uko bizahora ku bategereje imana ntabwo ari uko bizahora ibyiza biri imbere imana yaje ishimwe ku murongo wa 14 ngo nzi yuko icyo imana ikora cyose kizahoraho iteka ryose ntibishoboka kucyongeraho cyangwa kukigabanyaho kandi imana yakiremeye kugira ngo abantu bayubahe ibyo nababwiraga ntacyo wahindura ku migambi y'imana nta n'icyo wakongera kuri gahunda z'imana abasenga by'ukuri abasobanukiwe by'ukuri bagira amahoro kubera ko mu bihe byose baba amahoro kubera ko ntacyo wahindura ku buri gahunda y'imana ntacyo wahindura ku migambi y'imana ariko iyo usenga by'ukuri iyo usenga by'ukuri ukaba uri mu mwana by'ukuri ntacyo wahindura kuri gahunda y'imana ari nayo mpamvu dushishikara kumenya imana dushishikara gukunda imana dushishikara gukorera imana kugira ngo hakore ubushake bwayo kugira ngo tugendere mu bushake bwayo kubera ko iyo udashaka imana iyo udasenga iyo utegera imana birakugora kuba mu bihe by'imana birakuvuna kubera ko ubishyira mu bwenge bwawe ukabishyira mu bitekerezo byawe bikakuvuna nta nubwo wabikora wikize ariko iyo uri mu mana by'ukuri ijambo ry'imana riri muri wowe ibihe byose ubibamo kandi ukabibamo neza kera nigeze mva mu bibazo byari binakomeye ariko nari mbizi njyewe wenda abantu benshi batabizi ariko mu by'ukuri abantu bakabona mbayeho neza meze neza noneho wenda nk'abagerageje kwinjira muri izo ntambara wenda nari ndimo hano mwarabase ko tubona ubayeho neza ntukeye umeze neza uba neza uza neza wabyibushye iyo wamenye imana by'ukuri no mu bibazo uvuga neza no mu bibazo uracya no mu bibazo urabyibuha no mu ntambara ugaragara nk'ukomeye kubera igihe ikintu n'igihe cyacyo mwene data iyo wasobanukiwe neza ko ikintu kigira igihe cyacyo ugira amahoro kandi amahoro aya mahoro reka nyagarukeho ni amahoro yesu yaduhaye yesu ajya gusubira mu ijuru yaduhaye amahoro noneho amaze kuduha amahoro avuga ngo ntabwo mbahaye nk'uko ab'isi batanga ntabwo mbahaye nk'uko ab'isi batanga mbahaye amahoro yanjye ayo mahoro rero yesu yadusigiye nta kintu na kimwe kiyadukuramo ibibazo ntabwo bidukuramo amahoro ya yesu ibigeragezo ntabwo bidukuramo amahoro ya yesu kubera ko tuzi ko ikintu cyose ni igihe cyacyo imana idufashe imana idufashe imana itwiteho imana itugirire neza imana itwigishe birasaba ko tuba mu gihe cy'imana kubera ko ikintu cyose imana yagiye igihe cyacyo bene data rero ndabifuriza gusobanukirwa no kubaho mu mahoro no kubana n'abantu bose amahoro kubera ko buri wese aba ari mu gihe cye ntabwo tuba turi mu bihe bimwe ibyo nakunze kubivuga ntabwo tubaho mu bihe bisa buri wese agiye igihe cye ariko tukabibanamo amahoro aha rero umubwiriza namukunze cyane kuko aduhishuriye ibintu bikomeye aduhishuriye ibintu bikomeye ariko ku murongo wa 16 haravuga ngo maze kandi nabonye munsi y'ijuru aho kubona imanza zitabera habaye ibyaha ahahoze ibyo gukiranuka ibyaha niho byasubiye aha birababaje kandi niko kuri uyu mugabo ni umunyabwenge urabona ibi yabyanditse kera aravuga ati aho kubaho imanza zitabera ahubwo hari ibyaha
aho gukiranuka ahubwo ibyaha birongeye bisubiye ahahoze gukiranuka. Iki ni ikibazo dukomeye tugomba kwibazaho, kubera ko ibyaha byibasiye isi, ariko abazi Imana by'ukuri ntabwo bagombye kuba mu byaha, bagombye kuba mu gukiranuka kandi bagahagarara nyine mu manza zitabera, kubera ko hari icyo hari gituma tumira gutyo, nuko hazabaho urubanza. Umubwiriza yakunze kuruvugaho cyane urubanza, yakunze kuruvugaho ko yageze naho abwira urubyiruko ati, nahasomye, mwinezeze, mukore wenda ibyo mwumva umutima wanyu ushaka, kuko urubyiruko ni abantu bakunda kunezerwa cyane, bavuga bari mu myaka y'imiremire n'icyo cyose. Yarabagira inama bavuga ati, simbabujije kunezerwa, simbabujije kwishima, ni ukora ibyo imitima yanyu ishaka, ariko nyuma yaho mutekereze ko hari urubanza. Ni ukuvuga ngo ikintu cyose uzajya ukora ujye ukoma hagati, inyuma hari urubanza. Imirimo dukora izapimwa, ibyo dukora byose hari urubanza, hari ibyo tuzabazwa. Urumva, umubwiriza azi ubwenge cyane, yagiye abantu inama. Ni byiza kunezezwa n'imirimo ukora, ni byiza kunezezwa n'ubuzima ubayeho, ni byiza kunezezwa n'imigisha Imana yaguteretsemo, ni byiza kwishima pe, kwishima n'imbuto y'umwuka wera, ni byiza kwenjoyinga ubuzima, ni byiza gutembera ukajya aho ushaka, ni byiza kubana n'inshuti zawe mugakora rwose ibyo kuba neza, ni byiza kwishima, ni byiza. Ariko iyo hajemo ngo ariko, ujye utekereza, umubwiriza yarabivuze ngo ariko, ujye unakomaho agatima, wibuke ko hari urubanza rudutegereje twese hatavuyemo n'umwe. Jya wibuka ko hari urubanza. Icyo narakimukundiye cyane umubwiriza, nubwo nawe yinejeje mu buryo bwose bushoboka bwose, yatunze abagore igihumbi kirenga, agira ubutunzi butagizwe n'undi wese, kuko niko Imana yari yavuze, yari yasabye neza Imana imuha byose. Salomo yabonye byose nyuma y'ibihe kwa kugenzura kwe kwa gukoresha ubwenge bwe. Icyantangaje, naje gusanga byose ari ubusa. Niyo imaje ngo yaje gusanga byose ari nk'umwuka, n'umuyaga uramutumbuka. Ibyo rero bikadusaba gutekereza, niba Salomo yarabonye ko byose ari ubusa ry'abantu, yavuze ijambo nakunze, ntabwo narangiza ntarivuze. Nyuma yo guca muri byinshi, nyuma yo guca mu munezero wose wako, Salomo yaravuze ngo ikintu mbonye ni kimwe gusa cyonyine gifite umumaro kuri iyi si, ikintu mbonye kimwe gusa cyonyine nabwira abantu kimwe gusa, ni ukubaha Imana. Mena. Icyo narakimukundiye, kubaha Imana, ugaha Imana umwanya wa mbere ukava mu byaha, ukubaha Imana ukayitinya, ugakora ibyo imusaba. Yaravuga ati icyo ni cyo cyonyine nasanze gifite umumaro, naho ibindi byose yasanze nta mumaro. Ibyo ni byo nshorejeho, ni byo nshorejeho bene Data, kugira ngo tujye tumenya uko ijambo ry'Imana ritubwira. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi ritweretse ko ikintu cyose cyagenewe igihe cyacyo, tumenye kuba mu gihe uko Imana ikiduteretsemo, mu bihe byiza dushima Imana twe kuyibagirwa, twibuke n'abababaye, mu bihe bibi nabwo dushima Imana, niyo gushima ibihe byose, kandi tunasenge mu bikomeye, nimugera mu bikomeye mujye gusenga Imana, Imana irumva. Bene Data, Imana ibahe umugisha rero, ndabakunda, kandi ijambo ry'Imana riraturyohera kandi rikatwungura, ubwo rero dukomeze turikunde, tujye turisoma. Mu isoko nabashishikarije cyane gusoma igitabo cy'imigani, harimo iby'ubwenge cyane bituyobora no muri ubu buzima, no muri ubu buzima turimo. Ijambo ry'Imana rega iyo turizi neza, tukarisoma neza, tukaryumva
kuguma neza twagukiza neza tubaho neza mu buzima iri jambo ritubeshaho neza mu buzima kandi cyo mbifuriza bene data kubaho neza mu buzima ndetse no buzaza tukazagera mu gihe uhoraho witeka imana ibahumugisha reka dusenga imana mana turagushimye kubwo ijambo ryiza utubwiye iri ni ijambo rikomeye ritweretse ko ikintu cyose munsi y'ijuru cyagenewe igihe cyacyo mana udushoboze kuba mu bihe udushoboze mana kugushaka kurushaho udushoboze kumvira ijambo ryawe kurushaho udushoboze mana kukubaha salomo yabaye gikuru yaravuze ngo nabonye byinshi nanyuze muri byinshi ariko nabonye kimwe cyo gikuru gihatse ibindi icyiza kurusha ibindi igifite umumaro kurusha ibindi ni ukubaha imana uduhe kugendana iryo banga rero natwe umwami tukubahe kugira ngo tubashe kubaho neza muri ubu buzima kandi twiteganyiriza n'ubugingo buhoraho urakoze rero ngahohira bene data ubahe ibyiza mwami abari mu bibazo ubiteho bikemure n'abari mu migisha bari mu minezero nabo mwami barinde kukwibagirwa mana mu gihe cyose tujye duhora dushima izina ryawe kandi igihe cyose mana tujye twamamaza gukomera kwawe icyubahiro cyawe tucyamamaze mwami isi yose imenye ko uriho kandi ukomeye kandi ko ariwe ugenda ibihe urakoze gutanga ubugingo icyubahiro cyose tugihaye wowe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen.